Narinzanye isuka ngo nsese kuri cya giti cy'umwumbati, none nsanze abajura bawurayemo. Ubu si ibi bintu nzamenya mbikora, kandi menya aba bajura ari uw'abantu rwose. Ntabwo ibi bintu byavamo. Ugenda umbwirira umukuru w'umudugudu, umubwira uti nareba nabi Rusatira nzahimuka, kuko ibi ni ibintu. Ubu se umuntu azajya ahinga? Ubwo si wowe uza kunyiba mu murima wanjye? Umva, nkupira hano, nabonye igisambo, amenya aricyo kinyiba, ndamufata nyine. Ntabwo ari wowe wiba aha ngaha? Urengana wawe. Ii? Oya, ndamufata. Ahubwo ubwira se atabara na so wanyu bose baze mfashe Kuri ikirura. Telefone nkubwire. Buretse gato, sawa sawa. Ngaho mbwira ikintu ubu ni wari uje gushinguza kino giti cy'umwumbati? Umva nkubwire madamu, ni ukuvuga ngo jyewe banyita Fisi, nkomotse mu bihugu by'i Burayi, naje mu Rwanda. Dorere. Hanyuma ngeze mu Rwanda nshakisha abakobwa, mbura umukobwa n'umwe. Ubwo rero nari ndi kurangisha niba nta mukobwa waba ufite cyangwa se wambonera wo gutereta, nicyo cyagenzaga. Uvuye muri ibyo bihugu by'i Buraya? Yego. Uraje nyine uhuye n'umukecuru. Urumva mfite amafaranga menshi, mfite amabiro, mfite oya. Mufashe. Oya, ntabwo. Nyine mfashe, umbwire umfashe. Oya da, ngewe ndi umukire, ntabwo umukire wamwikoreza ibintu nk'ibi ngibi by'abatindi. Ubundi wari kuba wambwiye kare kose, nuko none urashaka umugore wo kujyana aho? Urumva nakoreye amafaranga menshi, ariko mbona sinarongora iki umuzungu. Abazungu ni babi, barakatse. Abazungu ni babi. Batera Ikindi imyaku. Batera imyaku, barabiha, urumva? Barabiha. Mu majyepfo nyine barabiha. Ubwo rero ndavuga nti reka nze muri Afurika iwacu i Kigali, i Kigali mu Rwanda. Ubu uvuye i Kigali uzi Rusatira? Iyi, ariko nkomotse mu mahanga nyine. Uvuye mu aho mahanga. Bita Norvege. Rero nashaka, kubera ko ndi umubosi, nashakaga umugore ndongora. Aha, nyine ukamurangara, ugahita umuterura ukamujyana muri Geneve. Nuko rwose nuko nkahita mujyana. Cyakemutse. Ubu ndaba nshaje urw'agashinyaguro, ntuzize iki wa munyarwanda we? Nuko ubwo narwaye ndamura nikwatura. Zitanjyaho. Wa mwana w'umunyarwanda, ubu ndeba. Kubera iki se urwaye inda? Kuki udahuda? Reba. Ay, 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 ay. Narwaye imvunja. Ntabwo utanduza umukire. Narwaye imvunja. None se urinda urwara imvunja wabuze iki? Iwacu turi abatindi, abasore b'Urusatira bo ni ibintazi. Nuko ubwo inaha huzuye abakobwa. Bakubwire. Kangahe? Rero wowe nkorera komisiyo, unshakira umukobwa mwiza ufite umutima mwiza. Njye sindeba ku isura cyane cyane, ariko uri mwiza nkawe gutyo usa. Ubu ni ukubona ufite nshaje. Izuru ryiza nk'iryo ryawe, umunwa mwiza, akananwa, utubere twiza nk'utu, n'ibitubabaza byiza nyine, urumva? Hanyuma numara kumumbonera, njye nzakugororera nkuvane mu bukene. Umva, urakakubitwa n'inkuba. Ndagakubitwa n'inkuba kandi ngiye kugukiza. Nyine kwa kundi bavuga ngo bamwitura, uraka uzabura hepfo, uzabura ruguru. Njyewe si Nyine hari ukuntu. Oya, ahubwo nzabone inka, nzabone umugore, nzabone Urakangira umugore, n'abana. Urakangira umugore, urakagira abana, nuko rero. Ntanamukugira rero. Oya, ubwo niba ari ibyo, nimero iwanyu ni he? Ni ahagana he nyine ahantu utuye? Njye ni Norvege, ariko naje i Kigali. Uri za Kigali? Ubu ngubu nda ahantu bita muri Hoteli Continental, yahoze yitwa Hoteli Continental, ubu ni Serena Hoteli. Hoteli Gongoro. Continental. Gondorotima. Serena Hoteli. Yese yibera Serena? Oya, ni inyubako yitwa gutyo. Ni Serena nyine. Serena Hoteli. Uzi ko mukecuru wanjye kera yitwaga Serena? Koko se? Ariko irindi rye ntabwo hari hoteli. Ni fuguza. Sasa rero kuyavuga siko kuyamara, nka nimero. Shyiramo iyanjye cyangwa nyine y'uwo mukobwa ubwo. Oya, ndagenda. Shyiramo iyawe kubera ko ari wowe mugira gute, ni wowe mutumikana. Noneho wowe uzamungezeho ngewe nzakugira ngo ukire sha, sibyo? Umva ucana. Ntabwo uzongera gukena humura. Yewe, ari amasuka byose n'ibitu izi niyambuye icocera. Imana igiye kunyambika irindi zina rishya. Ngaha. Sawa, akira. Bye. Mwirirwe. Iyo unyura hariya se cyangwa unyura aho ushaka ubwo? Oya, nta kibazo, abakire baca aho babonye. Mwirirwe neza. Ay. Yehe, ni umuherwe kabisa, ni umuherwe ngo mushakire umukobwa ujya gutera uburezi bw'ibanze di ubusa n'ibyawe wemeye guhera mu cyanzi wacu. Yambwiye ko ari he, ariko aho ariho hose ubu inkuru yasakaye urusatira, baravuga bati umuherwe yaje. Buriya ndagenda nekaneka amaguru amakuru, ndakoresha buryo ki mutangiwe, araza ahansanga kabisa, nta kabuza. Ndakuvizira sha. Harya ngo ni niba yavuze ngo yitwa Sarafina, niba arinda, ariko gusa numvishemo harimo sa ni sa. Ndagenda mvuga ni umuntu w'umuherwe uturutse i Burayi witwa izina rye ririmo sa, ubwo ni sa nyine, sa ibaye sa, wikoreye ishyano. Umva, uriya mugabo arahandangiye, arambwiye ngo ni hano, ngo nkurangire abagore. Nkurangire ute? Ibaze nikuye amata mu kanwa, uraza usanga icyo nzi cyo ndahagutanze, nturajya mu nzu usanga ahubwo. Halo. Ni hano, ni hano. Rwose nahuye n'umukecuru andangira umukobwa mwiza, ubu niwe ngomba gufata nkamuzana aho ngaho i Burayi. Wabaretse gato naguhamagara. Niko ye madamu, ye madamu, sina ahantu nagusize n'ahangaha ugeze, ahangaha uhageze ute? Ko mperuka nagusize ruguru mu murima, ahangaha uhageze ute? Mbese ntiwandangiye aho uba, nanjye nahaje nyine. None se ubwo wowe usibye wenda kwiyobagiza, abantu mwabaye mu mahanga nyine baba mwaragiye muraryimida, muratekera mu bwonko bwanyu hirekamo amavuta, ibinure byuzura imibiri. None nyine ubu wari uzi ko ndi bugende nkazenguruka rusatira, ni umunyamahanga yaje, nimutange nimero. Njyewe mise ndebera, ndaza mpita ndyama, njya gukiza aba bandi twebwe dupfa ndi kujonokamo umubiri, intunura ziratakara. None si ibyo bihurira he, ko nakubwiye ko twavuganye ko ugiye kunshakira umugore? Ni wowe se mugore wizanyira? None se ni abo bagore uri kuvuga ni imyenge ku myenge, si umwenge ku mwenge? Nawe ufite umwenge mbese muri make. Ngira umugore ngeze n'igihe wanze ibyiza, niwanjyana aho ngaho muri za Buraya naho. Nuko ukuntu wambaye gutya gutya bisa nagucisha. Nese nufite amafaranga nyine, izi nshwabara ko nzambara kuko nta kintu ufite, napfuye urupfu rubi. Nanjye njyana ugire umugore, unyaturure unjyane mu mahanga, urebe ko nanjye ntazaba ikizubazuba nkaba igitonore cy'icyakaka. Vanamo icyo gitambaro turebe. Kereka nyine ibyo mbamishe mu mutwe byo ntabwo nabikwereka, wahita unyanga. Ufitemo ibisazi se? Ufitemo ibiti? Ni inda ziba ziri. Inda se urumoge nawe tuzahura yewe urwaye inda? None se inda nizo ugiye kugira umugore cyangwa umugore ugomba kugira n'igihe wava? Yego, nta cyongereza azi, nta bifaranswa, nta biki, ariko nanjye rero nshobora guhinduka mwiza ukumirwa. Okay, reka nkubwire, sibyo? Nimba ushaka ko ngugira umugore, umugore ngiye kumukugira. Uzamfate neza, urumva? Uzanyubahe. Ninkubwira ngo garama, uzagarama. Ninkubwira ngo hena, uzahene. Ninkubwira ngo gira gutya, ubwo nyine Ni burundu. Sibyo? Tubyumvikanyeho? Wahinjira mu nzu iwawe. Oya, reka mbanze. Genda ubanze ujye kuzana ibintu byawe. Oya, ngiye kubanza kujyana ya suka ntiyitaye mu mpande, nasanga bayibye data pa. Okay, ariko imyenda ntiwirirwe uzana iyindi, kuko nzakujyana muri Simba cyangwa n'ahandi hantu muri market nziza, hanyuma bakwiteho, bakwambike imyenda. Ubwo se igisimba ntikizaza? N'inkweto rwose. Data, nzana data na mama. Cyane, turajya ikibazo. kubona mama mu muhanda. Ngaho ndamwikundiye.